Ikaze cyane muri Easy Delicious nizere ko umeze neza cyane ndi Antoinette Niyongira ndanagushimira cyane niba uri mushyashya hano ikaze mu muryango mugari wa Easy Delicious niba ari gukiza wibuke gukora subscribe uze gusharinga nino video uyohereza abandi bantu bake ukeka ko bashobora kuba bayikeneye iyi video rero tujye gukora tujye guteka ibiryo bikiza hangover mfite inyama z'inka hano ugomba kugura za zindi ziriho utunure dutoya dukeya ndetse n'igufa mfite tungurusumu mfite oregano agira persil urayibuka nigeze kuko ariko ukuntu bazikata agira umunyu na paprika ariko paprika utayifite si itegeko wayisimbuza wenda na black pepper ariko uyu munsi muri izi nyama ntabwo tuyikeneye cyane noneho hano muri aka kantu harimo karoti hakabamo poireau nazogeje gusa ariko sindazikata ndetse n'ibirayi bine ibirayi ntabwo ubukeneye byinshi cyane ni ukugira ngo bivange na bya bindi utu tuntu tw'icyatsi turi kubona hano ni poivron habaho iz'icyatsi iz'umutuku n'ibindi n'abantukase none icyo dukeneye rero dukeneye inyama kubanza kuzikaranga impamvu mbanza kuzikaranga njyewe ni ukugira ngo zifate irangi zimere neza noneho mbone kuza kuzibiza niyo mpamvu tugiye gushyiraho hano ku muriro mu gihe bino byose tutarabikata tube dushyizeho amavuta amavuta mu by'ukuri ntabwo dukeneye menshi nkeneye aza kuzifatisha irangi gusa namara kanongera umuriro aya mavuta igihe amaze gushya ndaba nshyizemo izi nyama nari nazogeje zimeze neza nabikubwiye ko ari inyama z'inka iri gufa rero ndarikunda cyane kuko ari umusokoro kandi turawukeneye uyu munsi turawukeneye cyane so tube tuzishyizemo noneho uzihorere uzirengagize rwose ahubwo tugarukire hano turaba turi gukata ibirayi ibirayi ukeneye kubikata mu tuntu duto dutoya ariko tudakabije ibyo ubasha kurya mbese kuko umuntu ufite hangover ikintu cya mbere ntabwo aba ashaka ibintu bituma ahekenya cyane niyo mpamvu turi bugukatire duto dutoya nawe nujya kubikora uzakate dutoya utuntu mbese tudateye ubunebwe bwo kurya impamvu nakubwiye ngo inyama uzirengagize ni byiza ko uzireka zigafata irangi iyo uzigaragura cyane niho zizana ya mazi menshi ariko iyo uziretse kuriya ntabwo zizana ya mazi ubona ahita aza iyo zishyize mu mavuta niyo mpamvu nazihoreye kuriya zifata irangi ndaza kuzihindukiza nta bintu byo kuzigaragura cyane wala ikindi turi buze gukenera karoti karoti ntabwo dukeneye izikase mu buryo buhambaye nagutse nta kibazo ndabibanza kuko ndibuze kubishyiriramo rimwe iyo bigeze hano rero oregano nibwo izamo nkabanza nkabishyiramo gutya noneho ndahita nshyiramo tungurusumu ihagije kuko nifuza ko iza kwinjiramo muri za nyama noneho nzihindukize ireba we tuzi ureba ukuntu zimeze urabona ukuntu zigenda zimera ibi rero nibyo nkeneye ko zifata irangi n'ubundi ndazihindukiza mbe nzirengagije bya birungo nashyizemo injiramo neza hano hejuru naho reka mashyira kandi ka oregano tungurusumu ntangiye kuyumva ndetse na ya oregano fate za poivro zishyiremo mbe nzihorere urabona ko ntari kubigaragura mu by'ukuri noneho dufate poivro tuzikate kuko izi turazikeneye cyane mu mubiri wacu iyo ufite hangover izi tutunguru rwose tw'utubabi ni sawa cyane zizane tuzishyiremo hano noneho hano natangira ngire gutya kugira ngo na ya tungurusumu nashyizemo itaza gushirira
natangira ngira gutya dushiremo umunyu turashyiramo uhagije kuko ibi umuntu uri gutekera ni umuntu rwose ufite isesemi ufite ubutwe umeze nabi dukeneye rero ko biza kuba biryoshye inyama zafashe irangi ikintu kigiye gukurikiraho iyi safuriya ubona hano irimo amazi yabize ni ukuyafata noneho dushyira muri za nyama zacu voilà ibi rero ushobora kubikora wowe ugahita ufata inyama zawe ukazishyiramo amavuta n'ibindi byose wifuza ariko iyo mbikoze gutya ziza zifite icyanga cyiza cyane ziza zoroshye zihumura neza bya birungo bifata umwanya wo kwinjiramo n'inyama zafashe irangi inyuma kuko amazi yabize rero ntabwo ari budutwara umwanya ariko ni ibiryo wifuza kureka ukabiha umwanya wabyo reka kwanza mvane muri iyi panu nyishyire mu isafuriya isanzwe mbasha gupfundikira neza umva ubyirengagize wereke bibiri inyama zorohe nk'isaha noneho ndaza kukwereka ukuntu bihita bimera hanyuma za nyama zacu rero nyuma y'iminota nka 25 urabona ko zirahumura neza zabize hano harahumura neza zabize zimeze neza noneho bya birayi na karoti nibwo tugiye kubishyiramo ubu ngubu kugira ngo nabyo bize gufata umwanya wo gushya aka katsi urakazi iyi nigeze kuyikwereka ni kukwereka ibirungo ni rosemary reka dushyiremo duke kuko ugomba gushyiramo nkeya iyo ushyizemo nyinshi ihita irusha imbaraga ibyo watetse dukeneye rero gakeya kameze gutya kugira ngo yego kugira ngo n'ibibira bizamuke za persil nibwo nanone azishyiramo ntabwo nkeneye nyinshi ni utu dukeya noneho mpfundikire nigendere nanone mbireke bibire ibaze ko rozi mbere mpise nyumva irahumura cyane kuko iba ari umwimerere ugomba rero kuwirinda gushyiramo nyinshi itarusha imbaraga ibyo kurya utetse hano rero tugiye gutegereza indi minota nka 25 inyama zo zatangiye koroha ibirayi na karoti n'ibishya n'ibyo kurya byacu biba byahiye inyama rero ndabona zisa n'izahiye ibiryo byacu bivura hangover bigeze kure salisa ntabwo nyishyiramo mbere kubera ko iba imeze nk'aho n'ubundi itunganye habura gatoya gusa nshyiramo gakeya nshyizemo nk'igice cyayo niyo nari narakoresheje niyo mpita nshyiramo noneho impamvu ngiye gushyiramo royiko ni ukugira ngo isosi ize gufata hano ndabona inashize nshyiramo ingana nka gutya nashyiramo ka paprika gakeya ni iyi ngiyi paprika ushobora gufungura hano cyangwa hano bitewe n'ingano y'iyo wifuza paprika nyishyiramo nyuma kuko mu by'ukuri bimeze nk'aho ihiye noneho icyo nkora hano ni ugusa n'ubivanga gake kugira ngo bifate irangi ni salisa ishye nk'umunota umwe duhite tubyarura urabizi ko iki ni ikintu cyazagufasha kuri hangover wakora nka ji y'inyanya ukazifata ukazisya ukazinywa biraryoha ntabwo bindyohera ngewe haravuga ko biryoha ariko njye zarananiye umva ko nkunda kubigenza zo zarananiye narabigerageje biranga ariko iyo nzishyizemo nka gutya urabizi ko n'ubundi iyi salisa n'inyanya ziseye iyo nzishyizemo gutya nyuma rero irashya ariko ntishye neza n'ubundi za ntungamubiri tukazibonamo ariko niba wabishobora uzinywere izo ngizo zifite iyo sosi y'inyanya cyangwa se iyo suku y'inyanya iseye hari videwo twakoze isi y'inyanya ziseye uzabikora ubundi uryoherwe uzanyereke gusa njye ntabwo twakoranye ibi biryo ariko byo ndakwizeza ko ni bya biryo urya wari wananiwe ubyutse ufite umutwe nk'uko nguko nyine ushobora kuba uri kureba videwo umeze bigahita bikemuka reka tube nk'umunota umwe bibiri bihwane ijambo ryiza ubundi turye abantu mwese mufite hangover uyu munsi ndabapepeye cyane urabona ukuntu bisa neza noneho impamvu bifite amazi menshi abantu bafite hangover baba batumiwe kurya ibintu byumagaye imiceri n'ibiki ntabwo aba ari inshuti zabo niyo mpamvu utu rero ari two nagutekeye inyama ziroroshye
harimo inyama ubundi ugomba kurya inyama ibiryo ariko harabibeshya ngo warye ibiryo bifite amavuta menshi wabyirinda ahubwo uko umubiri wawe uba ukeneye intungamubiri zose wabasha kubona no ukanywa n'amazi menshi wabishobora nyuma yo kurya ibi cyangwa na mbere yaho ukanywa green tea tevere umva uzatumera neza nyuma y'isaha imwe reka twarure sasa njye ntahango baba mfite ariko ndakumvira nta kibazo Wow, ukuntu bisa neza reba iya misokoro nakubwiraga sinzi niba uri kuyibona hano uri kuyibona iyi rero niyo iyo sawa nibyo uba ukeneye Voilà. Reka twumve ukuntu bimeze dufate ya nyama ifite umusokoro umva ariyo nshaka guhita ndya aka kanya uyu nguyu umusokoro niwo utari uzi ni uyu nguyu ibi nibyo ukeneye nk'umuntu ufite hangover uretse ko utanayifite ushobora kubirya nawe urabikeneye njye rero ntabwo nkurya wonyine mpita nkuvanga gutya n'ibiryo iyo turebe ya nyama zahiye umva biraryoshye cyane ni ibiryo ufite hangova ni ukubyuka rwose ugahita wirira ushatse wanabinomba kubera ko biroroshye byahiye twabihaye umwanya wo gushya ushobora kubinomba ugahita ubirya cyangwa se ukabisya ukabirya nka potaje niba udafite imbaraga zo kubirya ariko udafite imbaraga ntiwabona neza kubisya ubwo rero bon appétit uryoherwe niba ufite ikinya ibi ni ibiryo ukwiye kurya niba uteganya kujya mu kinya vuba ni ibi biryo ukeneye ni ibiryo bikiza hangova bigukura mu kinya bye bye